Ariko mwana, wikomeza no kumburanya, wikomeza no kumburanya. Ndi kukubwira ibintu biri byo. Jyewe wikomeza kumburanya. Nakuzanye hano i Kigali tuje gushaka amafaranga, ntabwo nakuzanye i Kigali ngo ujye wirirwa wicaranye n'abakobwa bahangaye i Kigali. Wa musore. Ariko reka maze nkubwire Remy. Ikizi. Njyewe uri garafure, urabizi. Yego. Sibyo? Ndabizi. None kubera iki uriya mukobwa ubonye impaganye nawe, cyangwa wafushye mwana nawe wamutereta? Ntabwo ari ugufu kandi uriya. Ese uretse gato, uretse gato, oya, uretse babarira. Yego. Kubera iki wanzanye hano ngo dukore akazi turi gukora ni akahe? Egera hino wivuga, dore gusakuriza abantu bahangaha ushobora gutuma bakumva bagatuka. Rero reka maze nguswe umusore, ikintu gitumye kuzana hano mu muhanda hitaruye, kikukubwira akazi tugiye gukora. Akazi tugiye kujya dukora ni ako kwiba. Yo, which? Akazi ko kwiba niko tugiye kujya dukora. Tureba Bo, se, hehe rero? Ibintu ni bibi. Kwiba se, kwiba. Dore ko uno muhanda akunda gucamo abantu benshi. Uno muhanda akunda gucamo ibigabo bifite amafaranga, bihetse n'ibikapu birimo amamashini, None se? amakamera, Rwose. ibiki byose. Yego. Afite akantu Ntako. Ntako. Ni abakameramani. Abakomando bo muri ibi bice. Muri uyu mudugudu hiberamo. Ay, mayito gato. Nyibivuga mise muri umukameramani. Urabona wa mutipe uhetse igikapu wambaye ibintu by'umukara? Uriya rero niwe tujya guhingamo. Wowe uri bugende, banza wumve, uri bugende umufate gutya, ugende buze banza wumve, ugende buze munyuramo. Uriya mugabo muri kumureba, uriya niwe ushaka kujya gufata njyewe? Yego. None se agakaboko kanjye? Ntaribi. Ndabanza. Ndamufata. Eh, banza. Ariko rero Banza. cya cyuma wakizanye cyangwa? Ntabwo ari mufite. Urwembe rwo ntarwifite. Tujyane musore, twihute, biguma aho ngaho. Base nege ubu wigenda umufata. Komeza uyikomeza kugenda, uyikomeza kugenda. Amahirwe ni amahirwe. Ni amahirwe nyine. Dore rero guma hano ugareba, guma hano ugareba uriya, nanjye kazabe. Uriya. Kandi ucunge hepfo na ruguru ko nta bantu bari kugira ngo kuba ngo ndaje nkwereke. Amahirwe masamani bro. Bro, uzi ko nkubise ingumi ikumira? God have mercy upon us. Ndagaswi, ubu bujura ndaburetse.